Asobanuye cyangwa se ibyo twita filime bitari urwenya, kandi nk'uko abantu bamumenyeye ku izina ryo gutera urwenya, ndetse kandi akaba yemera ko atunzwe n'umuziki, ari n'umuhanzi mwiza abantu benshi bemera. Yongeye gutangaza avuga yuko we nibinakomera umuziki arawufatanya n'agasobanuye. Ese nibyo koko yaba avugisha ukuri? Ku itariki 7 z'ukwa 3 2026, reka twese turategereje iyi filime ya Bruce Melody. Bibaye atari ibanga, muri ino minsi isigaye imbere n'ubundi. Ntabwo byabura kugenda bivugwa ahantu hirya no hino, niyo mpamvu ino sheni yacu ya YouTube iri hano, hazagira icyo yongera gutangaza tuzababwira. Murakoze, ni nuko dushoje ikiganiro, mujye mwibuka gukanda subscribe, like na comment, nubona iyi videwo ari nziza uyisharinge no ku bandi bantu.